mbangana na pabake n'ubundi uyigumisha yicaginze nta kibazo. Uramwizeye umukobwa? Sinjye abari bya bikobwa by'imihanda biraraho bantu ndebe ubu uri kubona ngiye uba unyije telefone yawe urabona unyije telefone yawe yaka hari ikibazo na kimwe yagira amana aho ntiza ntamagaje guhamagara rero muze ikintu nakubwiye ushaka twari ukuntu twaje tugabanya inzoga tugataka tukajya kuryama ari nde nawe nawe ariko na deni twasigayemo hari kukabarira ese yebana abantu umugore yabura kuvura inzoga nabura umugore urareka mubwire wa muhungu nabura umugore njye buri ba mwana wanje yaburazaze ko ariki yagazeho rege byagizo biranga byanze nagize uburenze hano mujyane mu rugo byatsi abakandirimbira za kunywa byerewe kagira mbabwira akantu byazanyumva ningera mu ijuru ikintu cya mbere nzaza urwagwa rwa ngororero urwagwa rwa ngororero urwagwa rwari ruryoshye rwa mukanya wowe basha ugeze mu rugo none se wo urangeza mu rugo nge uranyuraho nta n'imazi seca aho ndahaza urahazi ndahaza aho naha njyewe oya reka tugende ngugeze mu rugo cyangwa wasinze sha sinda ntanyweye njyewe gereka ntago nanyweye inzoga zose naguze ntabwo ariwe wazinywera oya njyewe ntago nigeze nsangira nawe tugende ngugeze mu rugo wenda ure ko waryama uri kubona ukuntu wabaye ntabwo wariye urashonje ntabwo urukwiyahuza inzoga nese urabona ibyo bintu ari byo kwera watekera ubundi ukajya kurya ukaryama ukanywetso inkari ubundi reka ugeze mu rugo ryamusinze inzoga zigushira nyine ugeze iwanjye ajya ngo ntabwo turabona kano kayira ndabona gacanganye kabisa nandi busaba bashiti banye ntibari bunseke ariko ndizera ko ibintu naguze bidasebetse tuntu ni twiza ntabwo dusebetse twiza kabisa reka ngende ndeba abandi wangabanyije amagambo none se kuba ndi kugufata uko faranga ubu nawe uraje nsake rero yanjye ntabwo nagusaka kuko uri n'umuvandimwe wanjye ahubwo dore n'imfunguzo zawe wari wazitaye wari wazitaye urabona ko ndabaye kazizi n'aya masaha umugore wawe ntujya umuhahira wowe urumva ari ukuri wa mugore wanane umuzana mu bantu kwere wabaye tambo atangizira umufite icyo kibazo wowe bitese waje nkakubwira ngo nkubwira ushaka kumbwira icyo ubwo ngubwo wowe si waza kumva icyo turi kukubwira ubundi ugasubira abasinzi nkamwe babiri njye ntabwo nanywe ariko ntiwasinze ikintu muri bumbwire kikangira umumaro ari ikego genda muranda sinshaka ku mugezi ubundi akaryama agasubira mu niba uranda tumusinzi ubwo mwasangiye oya njye ntabwo njya mu reka nkubwire wa musore we wino wumva ibyo agiye kubwira nusanga ari ubusa wisubire ntumbwire ubusa nyine waje ndahangana nawe ndabonana nawe niba nta muntu ujya umamagarira ubusa mani niyo nsanga uri ugiye kumbwira ubufu ibintu by'ubufu ariko waza nkakubwira icyo ntushakira ubundi ugasubirayo sinamenyerwa n'imbobo z'amahanga ariko se nawe ntabwo watwita imbobo se urabona abantu b'abagore ndabona murasana ndi no kunuka ahubwo ubundi se mubaye muba mu umuntu dukanira ave nende urimo ku ikintu mpamagariye sinje kumva imyuka y'abasinzi nyine tuza ngira icyo mubwira ubundi mbona ushaka kubona mani mbwira ndimo ndatinda uri ibyo ubona wowe wangira tekawe yawe bitese ni byiza witwa ndese witwa nde kuko ushaka kumenya izina ryanjye ariko ntacyo bitwaye ubona ko dini boga umagarise mu nzira nitwa none ufite akazina keza nono bisobanuye iki nono kandi utangiye kunyinjiza mu bintu bw'ubujyaje surerekeza he niba utari kumva ibyo nkubwira ushaka icyo ubona ushaka icyo ubona sesha reka akaje ngo
uhagaritswa n'ahandi ahangaha ese ubundi abantu nkamwe Nanjye musinda ku manywa y'ihanga mwebwe igihe umuhagaritse ese ubundi mu rugo umuntu yamwibemera akamujyana mu rugo wenda akamuganiriza mayibobo mpamagariye masayi urabona turi mayibobo cyane masayi ntabwo burira ngo saa 11 saa 11 kweri abantu b'abagabo duhagaze reka turebe ese wagira ngo ni yawe ntabwo mabibi ushaka bibi mbangana na pabake n'ubundi uyigumisha yicaginze nta kibazo uramwizeye umukobwa aba abari bya bikobwa by'imihanda birara mu bantu ndebe ubu uri kubona ngiye uba unishe telefone yawe ubu urabona unishe telefone yawe yaka hari ikibazo na kimwe yagira amana aho ntiza ntamagaye muhamagara rero muze ikintu nakubwiye ushaka twari ukuntu twaje tugabanya inzoga tugataka tukajya kuryama ari nde nawe Touching ground and in my mind, memories rewind and intertwine. Read, assimilate, save, assimilate, suffocate. Read, assimilate. Fragments flashing out of sync, code corrupted, broken links. Circuit power, hard reboot, stuck inside a never-ending loop. Assimilate, mutilate, rage, assimilate, mutilate. Save, assimilate, suffocate. Rage, assimilate, mutilate. I'm reaching out. It's over now. Reality is loud. Chaotic sound. I'm glitching out. Static noise rattles my bones, reminding me I garutse ngo mbatambuke ko ndebe ko bamenya wenda gishobora kunsaba n'amafaranga gacyomya ngikoma bibiri ubundi tukanyimira aya mafaranga yose ni ayanjye oya yawe ni igihumbi oya ni ayanjye yose oya ni igihumbi hari usaba amafaranga kandi bimeze bite abanyarwanda mumeze mute suzi ko hari undi si nayo telefone iri guhamagara none se genda uzane telefone ko muri hano habaye reka ndebe wa mukobwa bansigaruke hano habaye ikikomeye kugabana amafaranga oya hari umukara agakobwa kanyuze aha ngaha nari nkahaye telefone yanjye ngo gahamagare agakobwa Ii. kameze gato nkabona ibigura nk'ibi byawe jewe urimo muranyina filime murakina ibiki oya kandi njyewe hatambutse agakobwa gafite hasi suzi yarafite n'aka kantu utanyibeshya yarafite n'aka njyewe kantu ugeze umbona nyura Wa muntu mbona banza unyitegereze we bebe banza unyitegereze nubwo neza nasinze abakobwa b'i uwo Kigali muntu wabonye ni njyewe abakobwa b'i Kigali barasa Ateka mupere yibwirire rato abakobwa b'i Kigali barasa yibwirire rato we umena ko bipeni hamagariye uri kundeba bite iki kibazo abakobwa b'i Kigali barasa none se ya mafaranga mwari mufite arihe mani siko nabonaga wambaye igikariso ya mafaranga arihe mani none nyine uwo mukobwa se bundi yabagize ute ko numva muri mufite ubugambo bwinshi umukobwa yabagize hano hari ifone man agutwara iki hano hari ifone agutwara ifone sayitwaye wabaye none shingiye imbona ibi ni ibiki n'amafaranga abakobwa b'i Kigali ni ubushyano none se ko mbona nta n'ikindi mubaze sha ma nanjye nsome uwo mwana ekanze sanari nkubaze sanari mwere aba bakobwa n'inzoga yanjye Urana. n'uneza abagore oya byihorere reka tubireke agakobwa ni akaraya rekana nako kanwahira telefone ndabona asa na wa muntu umaze gutiza telefone mu kanya wese ntabwo wamubonye uyu wowe ajya hari umuntu utwaye yarambwiye ngo nimutize amayinite na power bank niwe nigeze nananyuranga kandi wanyutse nabonaga ufite
ibibuno bingana gutya. Ubu se urabona ngiye mfite amabuno manini. Cyagihana bicugusaga gutya. Urabona mfite amabuno manini. wagira ngo ni wowe Yabicugusaga Wandeba ibiki saho. kubona wagira Wambaye akagofero keza saho. ariko Ko wambaye akagofero keza. reka nkubwire umva ni igisambo ni igisambo. igisambo Njyewe hano turi kumwe n'ibisambo Rukatime. reba sha reba Ugatinyuka ukavuga ngo njyewe ngo ndi igisambo. wowe sha ureba sha Njyewe ngo ndi igisambo. Ndetse atari igisambo. igisambo Njyewe ngo ndi igisambo. sha abakobwa ni beza ariko Njyewe ngo ndi igisambo. zani ni chupa sha Njyewe ubu kubona ndi igisambo. Ahubwo abanza ari mwebwe mwana. Ahubwo ari mwebwe bamenyamwe. Ufite prudence. umwana mwiza nk'uwo Bafite iki? Nakantu namubazaga uyu werekana umuvandimwe wanjye byose Ese undi muvuye ko mbona nazi ibyo muri. arataye muko Aka ni agakize. reka nkubwire Aka ni agakize. nkubwire Ni agatelefone. umva sha tuzahurire umva ese muze uramunwaye se icyo bugiye kureba abana banjye Se bite byanyu ubundi. Umva nyine nkubwire. Agaki sanyu ni izi. umva wowe radamu Uhoraho umva nkubwire wowe Kumora bite byawe ubundi wowe. undi reka tukireke twitahe tuzabona n'abandi abako umva Kumora se nkubwire numetsameho nanjye ndumva icyaka cyanyu. giherese Kansomeho. ariko sha abantu bose ubonye tujye tugira imbuwe ngo gira imbuwe oya nabye mu ariko umva ngo gira imbuwe Iki gicinzi gishinda kuri aya manywa y'ihangura. Sawa. None wowe bite. none kuki wantwariye telefone kandi telefone yawe. njye nagwaye telefone kuki wayitwaye wakirikiye guhamagara Ko naherutse ubi ari we wasinze kudangabirana. Wowe uyu gusinda mu bongo. njye nijijishaga kuko nabona kuri igisambo none iye utwaye yo uyishyize he Yitwaye. kandi njye nayibonye Wambaye ngiye nyitwa. njye nayibonye Ariko yawe. zira kuri. Singiye. Hereza telefone yanjye. Singiye. Hereza telefone. vuga nimero yayo vuga Hereza nimero telefone yayo yanjye wa musore we. iyi nkofero ni yawe Abundi kano gasore ne. ubundi ni Wa gasore. Ho. kasi indamanuka hari kwambika kasi ndabyo kasi ibyanjye ubundi kuki uri igisambo Ubu kubona ngiye nakiva mbona cyo. Yoreze n'ibindi. bwira naguteze yombi kutancika None se. Mm. Wese tukajyana mu rugo. Bazime niyo telefone nyine nyitware. ndayibona None se. Kwari utangiye kunkubita ubundi. njyanye nari nagiye Winkoraho kurakara nyine warundakaje hagarara aho ngaho. waye na telefone yanjye Nyine hagarara aho ngaho. Iyo ndimo ndakubwira ngo reka tujyane mu rugo. none se nyine ubundi reka nkubaze Wowe wawe ura waje ukamubwira ubu wagendanye n'umuntu none wibagiwe kujyana ku ego uburere bwa ahantu najyanye nihera uragaruka usanga hano ubundi tujyane mu rugo bwakeye. ego uburere we muvandi yo muvandi ambasha abo sha kumbyushije nari negereye mu rugo wowe bite byawe tugeze kugeze mu rugo ntabwo nari niryamiye se sha genda kugeza amahoro ntabwo nari naryamye ya telefone iri he ya telefone telefone amafaranga nta kimwe sigaranye ajya ntabwo nabigejeje mu rugo agera ujyana rwa ruragera mu rugo ese nkubwire telefone yanjye se nani nayihaye wowe wayihaye cya kiraya nanjye yanjye cyayitwaye tujye kuhihiga nta kindi twakora atari ukuhihiga gusa ahantu nagifatira nagikuramo ingo nyine byagenze bitake cyagutwaye telefone nanjye yanjye cyayitwaye telefone hajya ako niwe na ese ubundi kuri kudandabirana ntabwo uzi guhagarara neza n'icyaka kiranye twanyweye izingana twasangiye kuki njye mpagaze neza neza ubundi uba nukuzinywana ubusambo ni imvumbano ninki nabyo mbona hano turi ntera ni Nyabugogo asesha reka nkwibareze urambaza iki icara ubundi uba wicaye tuganire twicaye icara Sharane doki icara ku musiki vareka nkubaza ikibazo
reka rero intega amatwi unyumva. ndakumva. Niba telefone yawe bayitwaye amafaranga akatwara ifuguza akayitwara, umugore wawe ararya. Umugore hajya ntabwo twageze mu rugo hajya ko umugore wanjye ariko nta se njye nawe nafite nawe gahunda yo kugeza iwawe. Ubundi kuki utagira ubwenge? niwe twasangiye amafaranga yose, niwe wayatwaye. Twasangiye amafaranga ariko ntabwo twasangira, niwe wahaye amafaranga yawe indaya. Telefone hajya twawe n'indayo uyu munsi. Twawe n'indaya yambaye ifite ibibuno binini bavuga ushaka kwitwara iwawe. Ako ntabwo ndi kubyibuka njyewe. Kandi wacyana. Niyo mpamvu tubaka ngo wubake urugo rukomera. Sesha buriya waruzi ukuntu n'icyaka kirananyishe buriya. Wajya kunywa Nyabarongo kanywa basewe. Ugenda uhirima inzoga nkaho zakunaniye aho gushaka izindi. Mbase nkubwira. Urambwira iki? Ubu ndambiwe kwicara gutya nta n'icupa nicaranye. Ngaho utahugi wawe. Uranyura hasi wanjye ndira. Ariko reka nkubwire, mva tuganire turebana. Kiriya ahantu nzagifatira niba ari n'indaya yawe. Indaya. Nzayikuraho. Urafite umugambi wo kwica abantu? Nzamukuraho. Umugambi wo kwica abantu? Nzamukuraho ingo. Reka nkubwire wa muhungu. Urabwira iki? Urasura reba. Shaka kwiteza inzego wowe nakubonye. Inzego? Wajya uvuga ibintu ubishyira mu bikorwa ukareka kwirirwa ubivuga hanze no hanze. Ako sha mva mu muvandi. Numvaga gatangiye kumfata. Tujya twinezererwa amana. Urareka nkubwire. Hano turi ni mu rugo niho twaryama. Abundi mva mubwira wacyana. Waretse kunkangura reka. Cyari ko nyine na cyari mu muzima gake. Yagaza cyatsi. Zanze. Ariko na deni twasigayemo hariya kukabarira. Ese jyana abantu umugore. Yabura kubura inzoga nabura umugore. Urareka nkubwire wa muhungu. Nabura umugore. Va mwana wanje. Yaburaza zaze ko. Yagazeho reke ibyagizo biranga. Byanze. Nagize uburenze hano mujyane mu rugo byatsi. Hano ni mu rugo mwana wanjye. Sheri. Ajya wa mwana wanjye rero. Hajya akakaririmbo umwana wawe akunda yabaye ikitwa. Abakandirimbira. Za kunywa byerewe. Yereka vangu ngira mbabwira akantu gati. Zaza nyumva. Ningera mu ijuru. Ikintu cya mbere nzaza ugwagwa kwa ngororero. Urwagwa. Ugwagwa kwa ngororero. Urwagwa rwari ruryoshye rwa mukanya. Nako wasigaranye na. Uragwagwa. Ashaka nkubaza. Uragwagwa kwa ngororero. Fasha dusubire ku kabari. Dusubire ku kabari rwose. Uragwagwa. Umvasisha warese ku wundi uragwagwa man. Ko naherutse umugore ngo uri muzima inzoga zire. Uragwagwa man wangu. Fasha tujyane dusubire ku kabari turebe ko umuntu yakwica icyaha. Ura ndumva ndani inzoga nazi banyire wo wajyara baguru inzoga uri inzoga ribi ngo mungu wa ugwa ruraryoha Bangororero rajo. Oya murese. Agomba dutashe. Burundi kwakwa. Batwa cyana. Yene nimva mwana. Iranda itujyanye amafaranga telefone yazitwara. Ogwa gurajoa.